twahaye ikaze muri studio za Blue Dress TV. Yego, se mwatangira ngo twibwira muri bandi. Murakoze, nitwa Nyashyikira Beatrice. Ariko uzwi cyane ku izina rya Yaya. Yaya ikaba ari umurimi w'ingara. Bivuga imfura cyangwa se imfura kazi niba ko. Mbese wavutse mbere. Yego. Mu muryango. Okay. Yaya tubahaye ikaze wumva ikaze mu kiganiro mpimbaza umukozi wacu umukozi wa Blue TV ndumva iyi sura atari ubwa mbere uyibonye ni umwe mu baririmbyi ba korari Alarme korari yamamaye mu gihugu cyacu ndetse no hanze korari dukunda turi benshi ariko uyu munsi yavuze ati ndaza tuganire ushize twari turi kumwe ariko aravuga ati reka nze tuganire kuko twumvishe hari ubuhamya bwubaka twumvishe hari ikintu afite ku mutima ashobora kubwira abantu rero reka twe gutinda birashoboka ko ushobora kuba waragiye uca mu bihe bikomeye by'ubuzima ukiheba ushobora no kuba n'uri mu bihe bigoye by'ubuzima ukumva urihebye kumufite ibibazo nyamara Yaya afite ubuhamya bukomeye yaduteguriye uyu munsi agiye kutubwira hano mu kiganiro Himbaza ndagira ngo rero ntucikwe dutangirane na Yaya atubwira bumwe mu buhamya yaduteguriye uyu munsi atshima Imana binyuze muri ubwo buhamya reka twe gutinda dutangire kandi tuganira Yaya umwanya ni wanyu urakoze cyane mu by'ukuri mu by'ukuri ufite ibintu byinshi ariko ndagira ngo utangire ndimo ndatekereza niba urahita uhera ku buhamya ariko ushobora kubanza ukatwibwira Yaya ninde ubundi mu buryo burambuye mbere yuko noneho duhita twinjira mu buhamya murakoze cyane uko nabwiye nitwa Yaya ni umudamu mfite umutware umwe abana ni bane abahungu babiri n'abakobwa babiri nkaba mvuka mu muryango w'abantu umunani abahungu bane n'abakobwa bane kuko nababwiye izina rya Yaya rituruka rero mu by'imfura iwacu nkaba naragize umugisha rero kuvuga ababyeyi bakijijwe akenshi nza no kubabwira ubuhamya byinshi nagiye nyuramo nari nkiri kumwe na bamwe muri bo bagiye babifashamo cyane mbona ukuboko kw'imana n'ihumure ry'imana risa n'irivuye muri bo yego noneho ndagira ngo utubwire umwe ku buhamya bwawe nk'umukristo ijambo ry'imana ritubwira ko Yesu ari mwiza kandi agira neza iyo utubwira uburyo Yesu yakugiriye neza murakoze cyane namaze kuramo uko byumvikana ko ntashaka adakuze yego imana igira umugisha mu rubyaro ariko muri urwo rubyaro niho naboneye imbaraga z'imana n'ukuboko kw'imana burya hari igihe tubona wumva ngo imana ikora ibitangaza ariko ukaba utazi ikintu gifatika imana yakoze ntiwakikubaza ukumva ntacyo kandi mu by'ukuri no kuba byongeye duhumeka kuburangura akaguru akaboko cyangwa akaguru bigakunda kurya si imbaraga zacu harahava imbaraga ibyo rero tukabifata nk'ibitangaza bitoya nk'ibintu bimenyerewe murabona buriya muririmbyi Dominique yavuze ngo hari byinshi tubona mu buzima ngo tukabifata nk'ibisanzwe nk'uko burya hari imana igiye gukora urumva ngo iyo ubyuka rero kenshi ntikunze kubitekerezaho nkarambura kuko nkabona birakunze kuko birashoboka ko bitakunda ko nkarambura kandi bishaka yego kuko rero imana yashyizeho kano kakihina kagasanga kano umuntu akaba yabasha kwigaburira akabaho bivuga ko hano hari tekinike imana yashyizeho iyo kuma kameze gutya nta kuntu twari kurya ntibishoboka ariko burya hari imirimo twitegura imitoya ariko imana yagiye ikora ibyo rero tukaba abantu kuko kubitekereza tukabona gusa ngo iyo nahuye n'ikibazo runaka ukabona ukivuyemo ukabona ko n'imbaraga z'imana akenshi nawe niho nanjye nari ndi rero ndagira ngo tubwire ikibazo wahuye nacyo ni ikihe wabonye imbaraga z'imana gute njyana umwana wa mbere nagira umusatsi natinze kubona urubyaro mu gikore umwana wa mbere ntumubone igihe nari mutwite nari nujuje amezi atandatu umwana ndarwara ndangije kurwara noneho bivuga ngo umwana avuke yenda atandatu umwana avukira amezi atandatu kubera ko warwaye nararwaye ese wari warwaye iki umwana se birashoboka ko avukira amezi atandatu
nabyibonyeho bwa mbere ntabwo nari nzi rwose ko bibaho ariko nabyibonyeho urumva ibintu byose byambagaho byasa nk'ibiringwaho mu by'ukuri ntazi kintu uyu umwana wa mbere akenshi umuntu uba ugihuza ngo utazi ngo bimeze bite bimeze bite ariko wenda ukuntu ararwaye sinzi wenda ariko kubivugira hano ibyo wumva atari ngombwa urabitarukaho ibyo wumva umwana ushyira ku mutima watubwira nararwaye biba ngombwa nyine ko njya kwa muganga ngiye kwa muganga barambwira ati mu by'ukuri turabona inda yawe ifite ikibazo ushobora kuba wararushye cyane warakoze ibintu bikuvunye ukaba kandi mu by'ukuri nagize imana nshaka n'umutware mwiza narangije gusama ashakiye abantu bamufasha imirimo ejo mu miryango yiwe n'abandi badufasha mu mirimo isanzwe mu byo nta murimo n'umwe nigeze avuga ngo nakoze ngo ndananirwa bituma ndwara nta na kimwe gusa nabitekereje nk'umuntu tekereza ngo wenda byaba byavuye aha nabyo wenda sinzi ko turaza kubivuga nawe nyuma ariko nza gutahura ko ubwo nshaka ibyo imana hari icyo imana ashaka kunyereka mu by'ukuri ntarenze ntaranakumva njyewe nari ntarabyumva mu buzima bwanjye biba mu rugo narwaye ku wa gatatu ndangije gukora ku wa gatatu ninjira ibitaro nsiramo ku wa kane ku wa gatanu ku wa gatandatu ku cyumweru uri mu bitaro ndi mu bitaro ubwo gana ku gatanda ku wa gatatu kugeza ku cyumweru uri mu bitaro ndi mu bitaro ubwo ndi mu bitaro noneho abaganga b'ibitaro ndashaka kuvuga izina barambwira ngo baketse ko ushobora kuba urwaye malariya bamuhitamo kinini ya serumu urumva yonyine n'umuntu udatwite araruka byanga byakunda ndaruka kurya duka rero umva kubizikana ko yarafungutse ntabwo ko umwana avuka ariko ataravuka nyiri aho dusaba taransiferi tuzi yashya umuganga aratubwira ngo nta taransiferi ntibize kubaha kuko sinananiwe ariko mu by'ukuri uko nagaragaye nari ndende pe ntagifite imbaraga zo kuba navuga ntagifite imbaraga zo kuba napfuka aho undi urumva famiye irahaguruka umutware ati buri muntu wacu tuzi mu muryango aho twumva tutamuvura neza arabanza aranga ariko tumvise ukuntu batananiwe turabwira nta kibazo bati ntuna niwe ariko duha amadosiye twe tugende arayaduha ariko turamubwira ati mbere yuko tuva aha banza upime ko umwana ari muzima muri ekogarafi arapimye neza ntabwo umwana ari muzima ariko uko mbona umwana wanjye ashaka kuvuka kandi mu buryo bw'uko bigaragara navuka ntabwo kubera ko aracyari muto bihagije ati basi ya mwarimu niyo musenga imana ntazapfuke basi n'igicumbi basi iryo jambo akoreshaga kuko urumva n'ubundi ku mezi atandatu umwana avukira amezi icyenda ku mezi atandatu noneho bibaye bito aduha udupima zacu tugeze yashika ikitangaza ntabwo ntaraye narahageze umugabo nkubise amaso ati ibi ni ibiki baguhaye numva ibyo si ngenda bizwi si n'umuganga ni gute baguhaye ikinini umeze utyo barabizi ko twita n'abantu nawe bose niho nipimishirije kuva ati ibi ni amacuruka banteye mu miti ibuza ibisekuza ntabwo yari bicurutse hamaze iminota hafi isaha barambika ntabwo bishobotse kugira ngo tugusoze basi turaguha taransiferi ntabwo narayeyo sashika naho ntiwarayeyo ntabwo narayeyo tuguhaye taransiferi mujye fayisari nugira fayisari basi wowe ushobora nta kibazo wowe wenda wabaho ariko umwana rwose ari muto nanavuka akavukira hano se hashika umva hari muri demiriwiti ntabwo yabaho sehashika nabo bakubwira ko umwana adashobora kubaho umwana adashobora kubaho kuko amagufezi y'abana bane atandatu tugira tugira ayo barindwi so jya fayisari wenda abasha kugufasha ubwo bashaka iya ambiranse dogiteri yatelefonye fayisari haje umuntu ufite ika arangije abwira shoferi ati kuri bishoboka byose uve mu nzira
ashiraho abanasi babiri arababwira ati mugende mu nzira ntihagire ikiba nyine muyare n'abaganga mu by'ukuri turagenda tugeze se Faisali dusanga abanasi bamanutse baratwakira neza cyane rwose uwo munsi wa muganga wa mbere yambwiraga ngo dusenge Imana umwana ntavuke mu cy'umweru uwo munsi ambwiye n'uwo munsi umwana yavutse umwana aravuka mu by'ukuri nkubwiye ko umwana yangaraga ntabwo umwana abyumva yari afite ibiro bingana yari afite ikiro kimwe yavukiye ikiro kimwe ikiro kimwe ntabwo nacyo hari aba hari tugarama nacyo nticyari cyuzuye neza ariko umwana uzamutuzanira ubutaha umumeza atafite imyaka ingana nziza oh my god ningumi nziza ari mu wa gatatu primeri mu wa gatatu sevure umva njyewe kubera ko ububabare bwari bushize namaze kumubyara bahita bamwirukanka ahantu bita muri nikiyu ni sare nyine iba arimo utu primatire twose ntibakingura nta madirishya ntawe uhinjira umubyeyi wenyine ariko nagiye umunsi wa kabiri ngiye kumureba mukuri naraturutse imbere mbona umwana kandi anagatsa ni gatoya nigafite uyu mubiri sinamenye gushushanya ukuntu nkasaga ntabwo yaratagiye wabonaga yarakiri mutoya cyane amezi atandatu ni make cyane yezi inshuti mukunzi wacu mukunzi wa Goodrich TV cyane mukunzi w'ikiganiro himbaza turacyari kumwe uyu munsi turi kumwe n'undi mutumirwa reka twe gutinda dutangire atwibwira bavuze ko cya cyuma ngo gituma nyine amaraso gifite bwa bushyuhe bwo mu nda gituma amaraso yumuka nyine akaba amaraso neza bamukubisemo sonde yo kumugaburira bamukubisemo ogisijeni kugira ngo ahumeke neza bamukubisemo serumu imuha imbaraga icyo gihe ntiyayiguriza sindabona ntitujye kubyara ntabyo wari uzi ntabyo nari uzi amashereka yo kumugaburira byo ntayo nari mfite noneho biba bibiri yamaze iminsi umwana yamaze iminsi ine atarakata ariko birasubiza cyane hamwe n'abaganga nabo bambwira ati umwana batatuye mu nda agiye gutuye umusozi witwa neza pimeze ute nanjye nkaba mu by'ukuri hari inzira umuntu ushobora kwikonsantara nkarya cyane nkanywa ubundi ari umunebwe wo kurya rwose ariko ubwo mwumvise njye nabyaye mva nyine umva nyine ibibazo birashize mva sinitabwe kurya ndi kunywa mva sinitabwe ariko abaganga batangiye kumvukamo birasesa cyane ntibaze ukuntu umwana agiye kumvana noneho umudokita wari nsanga kuzana ntibyibura umwana arimo kuya abaganga ntacyo ari bubi ariko icyo ngusaba ugikore cyose ni gikora kuko yari abwirije umutima mwiza ndamwumva ati ugende umwe cyane urye cyane uhage umwe cyane nurangiza umusinzira nibyo nagenda bikora ntakigo bikora rero narabyutse ndakaba mu mashini kabigaragaza agasese kamwe agasese urakumva agasese agasese urabona ni nk'agatonyanga serenge ndayibona urabona twa tuba duhaye kahitana agasese kamwe ndatubona utwo ngubu ubwo nawe akabihana agasese kamwe kamashini ubwo nyine nagize imana umunsi ukaba umwaza umwana ubwo amukura aho hantu yabaga yamaze ibyumweru bibiri ijoro rimwe twahishuraga ibihumbi mirongo irindwi ijoro rimwe ibihumbi mirongo irindwi yose ubwo ndamuza mu cyumba cyanjye noneho aho nari ndi kugenda ijana makumyabiri ubwo rero nyine mbana nawe ubwo njyewe ariko kubera ukuntu umwana nari mfite susi susigwa ni iki mu kinyarwanda yafite impungenge zo gufata umwana nkabona niko afata akaranceka nkumva n'uburiza mbese bitewe n'uburyo yangana ni ukuri wagafata ukumva akaguca nkaho noneho ariko abaganga barifasha ndabashimira cyane n'icyo nazo bagira ngo barifashe ukwezi kwa mbere ukwa kabiri barambwira ati ni ukwibaza hano kuko dufite abantu benshi ushobora kuzashaka kwambura kandi ndaha
kugira ngo umwana wawe
donc akure neza uzagira ubukiri uzafite hangaha kuma meza bimwe bitanga ni masaka kandi ko cyane aranga tubumba kuryama gitanda umwana wa 24 ugiye koga ako umushira ha uryo mufite urya mufite Hanyuma tubwira uburyo noneho ayo mafaranga yaje kuboneka ngo mugira neza yaje arambwira ati noneho amafaranga ari menshi ariko niba uzi ko njyewe ndabijyamo ariko niba uzi gusenga usenga ibikintu nibidacanga amafaranga yose uzaza nuko ariko abaye sinshaka kubigira ibanga kubera ko iyo umuntu yagufashije utari ufite ubwo bushobozi utari ufite nko gukura urya se nko kubigira ibanga kandi uwo muntu agomba ni ikintu cyiza aba yakoze yandiko aramba ati andika urwandiko uvuge ukuntu byagenze tondi ukuntu warwaye winjira kwa muganga byose ubivuge nujya sashkavasash kugera wisanga uri Faisal uvuga ukuntu byagenze nyumara urwo rwandiko ubundi ujye ku ivi ahubwo kuva ninjira ibitaro nagiraga amasengero agakubita hagati ya etaje ya gatatu n'iya kabiri kuko icyo gihe kigiye kuba yaramaze gufata umwana ibyo byabaye mu bihe nawe wari umaze igihe ubuze papa amezi atatu hari haciye amezi atatu ubuze umubyeyi ubu papa yaje kuhanga wenda kujya mu nshuti mu bo biganye bari byinshi ariko ubu nta gihari none ubu nacecekaga mu rugendo rwa mwana uwo muntu aragenda ajya muri misanga abwira ikibazo guhari kuwa kabiri bari mu mbaga bari kuwa kabiri nta gisubizo kuwa kabiri aruhuka akazi baramubwira ngo nagenda mbaze ayo ngejo ni mashu ubwo nabonye urwandiko hejuru umugabo haje urwandiko none rurambaza amafaranga dushobora kwishyura urumva waba umugayi kuko ndetse nari nasize mu rugo ntarajya mu bitaro ubwo yari yashyizeho byo birumvikana ati mfite ibihumbi ijana bamurwanya ati taha n'umwana wawe urangije kwishyura ibintu byose ibihumbi ijana nishyuye ibihumbi ijana by'amafaranga y'u rwanda banshi miliyoni eshanu ntabwo uzi uko imana yabikoze uko ni ku mutima gusa ndashima igihugu cyacu ndashima leta y'u rwanda kuko ni umubyeyi uruta ababyeyi twe kuko umuntu w'umuturage nkanjye kumutekerezaho ngo umukure muri icyo kibazo ikintu giterwa ntabwo bisanzwe ujya ushaka kukimenyereza ubwenge ntabwo bisanzwe ndabashimira rero rwose ndagira ngo yaya twumvishe imirimo imana yakoze umukozi wacu umukozi wa kuduro tv nk'uko wabyumvishe yari afite ikibazo cyo kubyara yararwaye kandi arwara atwite ku mezi atandatu arwara kandi hari hashiye amezi atatu papa we yitabye imana ajya mu bitaro bamubwira ko umwana atazabaho bamubwira ko nta buzima ariko imana yabashije gukora ibikomeye umwana aravuka nubwo yavutse ikiro kimwe nacyo kituzuye neza ariko umwana yabashije gukura ubu ameze neza arakomeye si ibyo gusa bari bamaze kugira amafaranga menshi kwa muganga agera muri miliyoni eshanu zirenga ariko kubera ko imana yacu ari imana y'inyembabazi yabashije kubishyurira nta kintu na kimwe rero imana itakoze yajya ndagira ngo rero tubwire n'iki kiri ku mutima wumva wabwira umuntu uri mu bibazo muri aka kanya cyangwa se umuntu uri mu bihe bimugoye by'ubuzima icyo navuga gusa ni uko uwo ni umwana wa mbere imana yamuha icyo gitangaza hari n'ibindi uri butubwire uwa gatatu niwe ngira ngo navuzeho ubushize yego ubushize rero ariko wenda mbere ko tubwira ku wundi mwana tubwire nk'interuro ebyiri ikintu wumva wabwira umuntu ufite ikibazo dukurikije umuntu wumva afite ikibazo ibibazo ntabwo bibura ku isi bibaho kandi abantu iyo udahorana ikibazo waba uri mu ijoro ariko rwose ibibazo bikoraho ariko icyo mbabwiye
mu bibazo ibyo ari byo byose gira umutima uturije imbere y'Imana Imana izirwanira kuko nk'ubwo kuva umwana w'amezi atandatu aravutse ntabwo bisanzwe ariko yabaye ubu umwana ari muri wa gatatu kandi arigariza afite santo nziza wenda n'ibintu bindi yazanamuza rwose dushima Imana umuntu wese wumva afite ibibazo wicika intege wikumva ko ibibazo ari ibyawe ibibazo ni iby'Imana akenshi burya hari n'igihe tuvuga ngo ibibazo ngo Satani bidutera ariko hari igihe Imana ishaka kubitunyuzamo kugira ngo twereke ko rero bikoze rwose komera rero uhumure kandi ushikame wizere Imana umutima wawe utuze imbere y'Imana asabe Imana ok nyuma y'icyo kibazo kirarangiye haje ikindi kibazo nayo ndabona kutubwire noneho ko byo byari bimeze bite umwana wawe atatavuka avuka neza bisanzwe ariko avuka biro bibiri kwa muganga barambaritse abona afite ikintu gisa na jenoside akabazo ati afite umuhondo mwinshi ati ugiye tayi mu rugo kuko bamupimye basanga nta kibazo afite atutaha mu rugo akubonye ishaje mihari ugahita umugarura nawe ntakigeze mu rugo nyuma y'amezi nyuma y'ibyumweru bitatu mbona amaso y'umwana yenda ni icyatsi kivanze n'umuhondo mbona nyine amaso ntasanzwe mbaza kugira ngo ibisanzwe ariko haza undi muganga w'inshuti yanjye ndamuhamagara azamure baragatuma umwana wawe afite ikibazo uzajya kwa muganga nagiye kwa muganga niteguye kwijita ngeze fayisari barambita umwana wawe afite ikibazo cy'umwijima umwana w'amezi abiri afite igihe kigari cy'ubwo ubwo yari afite ukwezi n'igice ukwezi n'igice arwaye umwijima arwaye umwijima noneho ko nagiraga mbibona nkabona mu by'ukuri karabyimbye cyane utuboko tungana niba iyo fenomeni birumva ndi njyewe sinirimo kubyumva batereka tumuvure bamuvuye ibyumweru bitatu bongeye kumusubiza mu bizamini baravuga ati noneho si umwijima gusa afite ikibazo cy'urugingo atavukamo so nta kindi ushaka gufasha gitari ushatse kuvuga ko babona ngo nta urugingo atarafite mu rugo ngo ni agasabo k'indurwe basanze ntabwo yavutse atagafite kandi yandurwaga n'ibyo umwijima igafasha kuyungurura amaraso wumva umwijima ntabwo wakoraga neza udafite ka gasabo k'indurwe ati niyo mpamvu ati bizagenda bimera gutyo nyine umwijima byumva sinabyakira ariko umuganga yari yabivuze abonye ndabyumvise ati hamagara umugabo wawe nanirwa kumuhamagara amenyaka nimero aramuhamagara wenyine ati ngwino umubwire umugabo araje ashyira ku cyaro twembi ni umugabo rwose wari washwe hano fayisa niwe mupedi yatewe no kuvuza aramubwira ati umwana we afite ikibazo nta kindi dushobora kumukorera nta gasabo k'indurwe afite bituma umwijima utabasha gukora neza niyo mpamvu yongera none nitange none umugabo ashaka kuvuga ati none se niyo bidashobotse hano ushaka kuduha transfer tukajya ahandi bishoboka atubwira ahantu hari aratubwira ati mushaka kujya mu buhinde ati kandi niba ujya mu buhinde ati baramukora operasiyo izamara amezi atatu cyangwa ane n'aya magambo yabivuze ati biranga iki ntabwo umwana yabaho adafite agasabo k'indurwe kandi imana niyo ikamuha nose ntacyo mwe mwabaganga mushobora gufata nakubwira ngo mubwire se mutoya mwumva mbwije ukuri nta kindi ushobora kumufasha icyo gihe hano mushobora kujya South Africa nabo kandi bidasaba amafaranga ibihumbi cumi na bitanu by'amadorari aha twita impande y'umuganga murabona ndakuze ntababyara ndabaye inama niba nayo mafaranga muyafite niyangiza azanira n'abandi bantu mva ntabwo nabyakiriye nkumva mu by'ukuri ntibirimo nkumva birimo kwinjira hano ariko ntibirimo kundibuka mbese tubwira uwo mwana aracyari arahari imana ni nziza hanyuma tubwire se yaje gukira gute ntabwo byumvikane
basezeye turagana ngo tugende icyo inzira imwe dusigaranye ni gusenga Imana. Nidusenga Imana, Imana ikazajya igikora tuzakica. Tuhataha tugeze mu rugo umuntu wari mu rugo arambwira ati nyamara igikoni hari umuntu atajya ufura ibikomeje njye numva no kurindira Kinyarwanda kandi Ikinyarwanda nanjye ntabwo nabyizera ariko ndavuga nti ubwo abaganga bananiwe kandi nkaba ntajya South Africa nkaba ntakigiye mu Buhinde reka njye mu Banyarwanda noneho n'ibyanga nyine umwana akagenda ubwo nyine mu mutima wanjye zaba nikomvega ko ntacyo ntakoze yego bakin gaturuka kitugiye tuza ku mugore ati niba ari umwijima njye sinumubwira ko reka gasaba kindi ndabona umwijima ko wambwiye ati niba ari umwijima ndawuvura cyane njye mbona ibintu biri kwiyemera buri we muganga burya aranga atakubwiyeho rero ntambwira amafaranga angana njyewe namuciye amazi umuganga abandi barimo kunca ibihumbi cumi na bitanu by'amadorari numva ndavuga nyine reka nta kundi ubu naje ngomba kugenda nawe nari mfite umutanya muto arishe umugore atuze kuvuga ati tuge kandi gashyira kuvuga ngo kandi niko byagenze yahaye umwana umuti nawe ubwo cyagenda muri icyo ibyo bihe nyine kuko najyaga kwa muganga wa Faisal muganga agakora kuko abonaga kino gice gisa n'ikizamutse kino kizamutse hano hasa n'ahitse ahitse mu gihori wari hihitse uko ajya kumupima nkabona arahakora buri kumwe ubwo se aho hantu hari ikibazo akambwira ngo oya ariko ukuntu abisubije nkabona abisubiza mu intege nke nkahita mbona ko yaje kubimbwira ariko mu by'ukuri hari ikibazo yego kandi kuko wari wari muganga kumwe ukabona nyine hari ikibazo nyine ubwo rero ibyo bya wa mugore uvura bya kinyarwanda yamuhaye bitanu aha promise ko atagendanira ubwo yaba atari kumpa bukeye bwawe aguha umuti ugatuye igikono ntuye ku gisozi akajya awuzanira akajyere kandi kagashyira akangana kandi gutyo noneho ndavuga iyo njya kumukingiza umwana afite amezi abiri n'igice ngeze kwa muganga ubwo ndetse n'umuha wa muti wa kinyarwanda mbona abagore babiri barimo kumvuga ubuzi neza neza nahise ndabona ntibikeshwa kuko ntarabona neza
amagambo ya mato naje ndumva ko yari ufite umutima wanjye numva ntacyo umwana azaba pe numva mbihagaze kandi ubwo umwana wa amezi abiri n'igice ariko waramukoreye nk'uko ukwezi kumwe ufite ko yari muto cyane nk'uko bavuganye ibintu bike ubwo ibyo bamuvuyeho noneho gatsuko yabitekereje umwana muto ukwezi kwa mbere kandi ko gatsuko kwangiza ukwezi umunani ngira ukwezi umunani wabonye hari impinduka byatanze cyane rwose byatanze impinduka mbona amaso atangiye kuba amaso mazima nkamufata nkakukompara n'abakuru be urumva ni uwa gatatu namukompara nk'uwo nkabona amaso yagiye kuba nk'imyeru kuta akubwiye nahise mfata urugendo mu Faisal nongere gupima nibwo umwana yera hari impinduka hari cyahindutse ni mu ndenge wa muganga tujuru ntabwo ati ese uyu ni we mwana ni wa wundi wambwiraga aya magambo niba ikibazo cy'agasabo k'imbiruka atujya muri iyi ngofero asanga undi muntu utari uwo nguwo nahasanga muri ngofero arambwira ati ndabona ko badushyira umwana wawe ngo hari agasabo k'imbiruka utari afite none ati ngaka afite muri aya magambo bivuze ngo iki atari agafite ni ukuri ngaka ntishyira muri polisi y'umuganga arabimuha ikintu akavuga ati ibi ni iki none se mbata unicyo ndabona iyo mpano y'ibintu biramukijije n'izo miti ya kinyarwanda ntiya nanyumva umva uwo muganga kumubwira imiti ya kinyarwanda ntabwo abyumve ariko nk'uko byagenze noneho akambwira ati umwana wawe uzajya ute aha hari abana benshi bapfuye bazize icyo kibazo ariko akubwire akubwira ati hari abana benshi bapfuye kubera bari bafite iki kibazo kandi ngo akaba yavukanye n'ikibazo cye muri inyenge ku mutima mu itatu ngo yari afite n'inyenge ku mutima umwana umwana akaba yahagira akaba akoze neza agakorera akaba yarabyutse akaba yahagira ibyutswe gutyo ariko arambwira ati ujye umuzana muri kontorore kuri mitarama none umwana yarakize ameze neza ari muri tubaze igihe kuri materineri umwana ahabwa icyubahiro none rero tugana ku musozo hari icyo wababwiye mbere abantu badukurikije ni ikihe kindi wumva imana ibishyize ku mutima kandi wumva utagenda utabwiye abantu badukurikiye mu kiganiro n'imbaza bene data icyo nabasha kubabwira mu by'ukuri ni uko mu ntege nke zacu ari imbaraga z'imana zigaragaje muri ibyo bibazo byose yaciyemo nabiciyemo gusa ntabwo nari mfite umutima uhagaze kuko cyari ikibazo kirenze ubushobozi bwanjye niyo nari kubitekerezaga kajana ntabwo nari kugera ku gisubizo ariko mu gutuza kwanjye imbere y'imana imana ikakikora n'ibyaje kugaruka fata ikibazo kikurenze ubushobozi ikibazo cyaba ngo cyaba ari cy'indwara cyaba ari cy'ubukene cyaba ari cy'imbere gute ikikurenze gusa umfata ntacyo watanga imbere yawe utuze imbere y'imana ukereke imana ubu utuze imbere y'imana imana ifite ubuzabugenzi ifite inzira igihumbi zo kuba yagakiza ikatunezeza iyo iravuga ngo birashoboka ko umubyeyi ararira ijoro ryose ariko gaca impundu zikavuga ubu ngubu ndabwira niba hari abana banshimisha naho iyo mbonye abo bana bagiye mbona n'ubutaka bw'imana ni kandi bitanga bishya kwihererana niyo mpamvu naje kugira ngo nkuremo umutima hari abo nabibwiye abo dusengana mu rusengero rwacu abo turirimbana barabizi inshuti n'imiryango benshi babasha kugera iwanjye mu rugo sinjya nemera ko umuntu agera iwanjye ngo tatatange inkuru kuko ejo n'ejo bundi yazatura icyo kibazo ariko nawe unyumva ureme umutima utuze imbere y'imana asubire imana byose izakora murakoze cyane iyo turagushimiye ko witabiriye ubutumire bwacu bw'uyu munsi umukunzi wacu wavuga ubujuje ikibi cyane umukunzi w'ikiganiro himbaza kabwira ngo imana iguhe umugisha kandi ihumura imana iri kumwe nawe imana irabizi byose kandi imana yiteguye kugira neza rero ikiganiro ntaho dusoreje nitwongera kugukenera ngo tuganire cyangwa se hari undi muntu ugushaka ngo umuhugo buhamya ese uzamwemerera dukore inama
imana irahumugisha murakoze cyane.